igikorwa nagitangira wa mujinya urashira ntabwo ariko babizi ariko uyu mugabo iyo atangiye igikorwa uwo muntu umufashe uyu mugore aracyababaye cyangwa se aracyarakaye kandi umugabo iyo atangiye gutekereza ku mibonano burya n'ubwiza bwawe buba bwamaze kumusubiramo aba yatangiye kumva umugore ibitekerezo byagiye ku mibonano n'ubujinya yarangiye n'iki ariko abadamu ngo mwebwe mukunda kwiyegereza cyane imijinya kuruta ibisubizo ibibazo cyangwa se kuruta ibisubizo kuba dukurikiranye rero ibyo birasenya noneho uyu muntu wagiye mu bujinya umugabo akaba amusabye nawe akaba yumva nyine akeneye kuzuza inshingano ze yakwigarura gute muri iki gikorwa cy'imibonano kugira ngo yishime nawe bimushimishe ikintu cya mbere ni yiyumvemo imbabazi mbere na mbere atazisabwe ni mugabo Yesu we bagone mudukurikiranye ngo ngiki vuga ko kabo uzabona ugusaba imbabazi none haratwisha rero ngiye ko nzisaba ubwo nyine ni wowe nta mugabo usaba imbabazi ariko ndakubwiza rero abagore basaba imbabazi abagore ahubwo twe dutegetswe kuzisaba kuko uri mutima w'urugo uba ugomba no guca bugufi ngo nta mugabo babwire ngo nta mugabo usaba imbabazi kugira ngo umugabo muzagirane ikibazo aza gupfukama imbere ngo mbabarire niba umugabo wagusaba imbabazi nyine nibyo niko ateye ariko ntuzategereze yuko umugabo azagukorera ikosa akaza nshuti bakunzi ba channel yacu Umuco Family Gospel TV twongeye kubahereza ikaze mu izina rya Yesu turashima Imana ko yabarinze natwe ikaturinda dusubiye mu kiganiro cyacu mukunda muri benshi cyangwa se mumenyereye cyane cyitwa Umuco n'Umuryango byo shingiro ryo kumenya Imana kandi tubakunda tunabashimira abakomeje gukora subscribe abakomeze gukora share abakomeje gukora comment ibitekerezo byanyu byiza tumaze iminsi tubiganiraho kandi byunguye imiryango myinshi hari abashima Imana hari abaduhamagara bashima banadushimira kuri ibi biganiro banadusaba gushyiramo umuhate mwinshi kugira ngo dufashe societe nyarwanda kuko yugarijwe cyane n'ikintu bita gutakaza umuco abantu ntibakigira umuco nta soni ntibagikorwa n'isoni ntibakigira isoni ku maso z'ibyo bavuga n'ibyo bakora yewe ni nayo mpamvu hirya no hino ku ma social media usanga ngo nyirabukwe w'umuntu yatwaye umukwe we nyirasenge w'umuntu ibintu byaracitse byadogereye niyo mpamvu benshi bandika bavuga bati nimushyiremo imbaraga nimugerageze wenda Imana yahagarara namwe ikagira uwo irokora rero nkuko mubimenyereye tujya tugira abatumirwa dutumira kuri channel kugira ngo baze babaganirire cyane cyane muri no minsi ndimo kwibanda ku badamu kuko turuka inyigisho y'abadamu nubwo tutarigisha inyigisho nyirizina ishingiye ku byanditse nazo zirahari ngira ngo hari igitabo kubajya bakurikira channel yacu hari igitabo cyanditsemo ngo inkuru z'abagore 10 bahisemo kwita intwari muri Bibiliya nabafite icyo bakoze nabafite icyo bamariye society nabafite icyo bamariye imiryango bashatsemo burya inkuru nini cyane igaragazwa naho wagiye ntabwo ari aho wavuye kuko aho wavuye baba bakoze kwa kundi nyine kwibyahise ariko aho uri cyangwa se aho ujya baba bazakumenya ndumva ugiye ku kibazo cya kabiri ahubwo wa mugani ngira ngo nta nicyo turi bukiganireho kuko ikibazo cya kabiri cyarabaje ngo se nyuma y'ibyo ngibyo nyine ikibazo cya mbere ngo uruhare rw'umugore mu migendekere myiza y'imibonano cyangwa se yo kuryamana ko bashakanye ni uruhe kuko twamaze kubona ko abagore nibo barega abagabo ko batabahaza batabanyuze cyangwa se batagera ku ngingo ubwo iyo tuvuze ingingo bari bya byishimo bya nyuma ese uruhare rw'umugore kugera ku byishimo bya nyuma uruhare rw'umugore kugira ngo umugabo amuhaze uruhare rw'umugore kugira ngo imibonano cyangwa se kuryamana ko bashakanye kugende neza ni uruhe kuba dukurikiye aka kanya hari abagore wishakaho igisubizo akavuga ati uruhare rwanjye ni uruhe kugira ngo imibonano ibe myiza urugo umugabo wanjye agaruke wenda umugabo yamaze kugenda yego ikintu rero tumenyereye neza bano mutwumva niyo hagira n'umuntu nanyumva nabi
kuko nukuri ndimo ndababwira uriya nakumva nabundi arakumva neza yego ni ukuvuga ngo umugore niba yinjiye muri iki gikorwa yego banza ubyiyumvemo ubanze ubitunganyirize hehe mu mutwe ubanze wiyumvemo iki gikorwa ugiye gukora ni n'igikorwa cyiza ni n'igikorwa kidasanzwe ikindi ukurura ubwiza bw'umugabo wawe bwigize hafi niba wumva nta nibiri kuza ubishakishe na kagahe mwigize mugira n'ibihe byiza ugakurura ukazane hafi wabyumvise ushubije ikibazo kijyana n'umudamu umwe wambwiye icyo kintu aravuga ngo kugira ngo imibonano ibe myiza yego kuba atangiye kuyihaga ngo ni ukwiyibutsa igihe byigize kuba byiza yego bigatuma winjira mu gikorwa urumva mu gihurijeho icyo kintu yego komeza usubiza abantu ni ukuvuga ngo niba akagahe kigize kubaho ugakuruye ukakazana hafi yawe ukakegereza umutima byanze bikunze uyu mugabo niba utari no kumwiyumvamo ako kanya urahita umubona nk'umuntu w'agaciro wumva umukunze uvuga uti kiriya gihe byari byiza ibi bintu urahita ubyisangamo umeze neza kandi ikindi tumenyereye neza yuko ubundi nk'imyanya ndangagitsina y'umugore umugore ugiye gukora sex ubundi bigomba kuba yoroshye ari imyanya umwanya wiwe umeze neza ni ukuvuga ngo nicyo bita ububobere yes ugomba kuba umeze neza woroshye apana kumva yuko bari bugusesiremo bameze nk'ari gusesera mu mabuye ahangaha iyo ukuruye ubwo bwiza nyine ukabwegeza hafi yego iyo ukuruye ubwo bwiza ukabwegeza hafi bivuze ngo wa mwanya wawe urimo urawutunganya ahangaha rero uyu mugabo najya kwinjira muri iki gikorwa azakinjiramo wumva ibintu ubirimo neza we wamaze kumwakira ni ukuri uko uyu mugabo azaza akabikora kose wamaze kubyiyumvamo gutya ibintu bizagenda neza ni ukuvuga ngo akoze icyo gikorwa yagera ku byishimo bye bya nyuma cyane rwose kandi mu gihe gitoya kuko abahanga bagaragaza yuko ubundi kuryamana kwa bashakanye cyangwa se imibonano yego itarengeje iminota 7 iba yujuje ubuziranenge yego ariko abandi ngo basigaye bakenera za 40 na 50 ngo bakajya kwidoroga wowe impamvu ibaze nawe kujya kwidoroga niba ugiye kwidoroga bivuze ngo nyine ko abashaka kunyura se uwo mugore we hariho n'uwo bashaka kwidoroga ntanyurwe bitewe n'iki gikorwa ni mu mutwe iki gikorwa gitegurirwa ahubwo ugasanga umugore ahise arambirwa noneho n'imijinya ikaza n'intambara zigatangira cyane rwose umugabo ntarimo kugera yego gusoza igikorwa kubera ko yidoroze umugore nawe hariya ubushake kubera ko atigeze abyishyiramo nawe ntabishaka ahubwo harimo kubabara no kubabazanya waruzi neza ko hariho umugore wenda abantu barabyumva gutandukanye n'ukwanjye ariko hariho kwa kuntu ushobora kugirana ikibazo n'umugabo wawe uko muri babiri mukagirana ikibazo noneho bikaza gusaba ko umugabo ari bugukenere kugira ngo iki gikorwa kibeho ugasanga uramwangiye wowe uracyafite ya mijinya ugasanga ufite ya mijinya uzi ko ushobora kumwemerera ubaye uri umugore nyine uzi ubwenge kameze gutya ushaka no kubaka urugo rw'ukuri abo nibo badukurikiye ahubwo ni nabo uyu mugabo niwemera ukamuhindukirira ugifite ya mijinya yego ni ukuri pe iki gikorwa nagitangira wa mujinya urashira ntabwo ariko babizi ariko uyu mugabo iyo atangiye igikorwa uwo muntu umufashe uyu mugore aracyababaye cyangwa se aracyarakaye kandi umugabo iyo yatangiye gutekereza ku mibonano burya n'ubwiza bwawe buba bwamaze kumusubiramo aba yatangiye kumva umugore ibitekerezo byagiye ku mibonano n'imijinya yarangiye n'iki ariko abadamu ngo mwebwe mukunda kwiyegereza cyane imijinya kuruta ibibazo cyangwa se kuruta ibisubizo kuba dukurikiranye rero byo birasenya noneho uyu muntu wagiye mu bujinya umugabo akaba amusabye nawe akaba yumva nyine akeneye kuzuza inshingano ze yakwigarura gute muri iki gikorwa cy'imibonano kugira ngo yishime nawe bimushimishe ikintu cya mbere ni yiyumvemo imbabazi mbere na mbere atazisabwe ni mugabo Yesu we bagone mudukurikiranye ngo nguki mugabo uzabona ugusaba imbabazi none aratwisha niba ngiye ko nzisaba
ubwo nyine ni wowe nta mugabo usaba imbabazi. ariko ndakubwiza ukuri rero abagore basaba imbabazi. abagore ahubwo twe dutegetswe kuzisaba kuko uri mutima w'urugo uba ugomba no guca bugufi. Ngo nta mugabo babwire ngo nta mugabo usaba imbabazi kugira ngo umugabo muzagirane ikibazo aza gupfukama imbere ngo mbabarire. Niba umugabo wagusaba imbabazi nyine nibyo niko ateye, ariko ntuzategereze yuko umugabo azagukorera ikosa akaza babaho batasaba imbabazi. Uko niko kuri umugabo cyangwa bazisaba mu bundi buryo. Imbabazi ze ziba mu bikorwa, imbabazi ze ziba mu kurongora, imbabazi ze ziba mu kugufata neza mu bundi buryo, imbabazi ze ziba mu kuguhahira, imbabazi ze ziba mu bindi bintu. Ariko nta mugabo witegure nimugoroba turi bujya ahantu burya bayagusabye imbabazi. Uko niko kuri rwose pe bukajya gusangira gafi. Abagabo basaba imbabazi ni 1%. Hari umwigisha wo mu Tanzania nakurikiye ayigisha imiryango avuga ngo nimba wa mugore ushaka kubaka urugo ukabona ushinjije umugabo wawe ikosa ukabona yubitse umutwe ngo tugarukiraho ako kanya umenye ko yamaze kugusaba imbabazi. Kuko ngo nurenza irindi jambo ryakosa yagukoreye rahita rihindukira ribi ryawe we mugore. Niko kuri umugabo agushinja ikosa kandi abizi neza, anabizi neza yuko ari irye ariko akakwereka ukuntu ari we wabikoze. Kandi koko kugira ngo wumve umugabo ni ukugenda polite we buhoro wabona hari aho yumvishije ukarekeraho ukamuha umwanya kuko bo ngo bakunda kwisubiraho, ariko ngo tujya dutekereza ukavuga uti koko nari mutse yari yaha yisubiraho mu bitekerezo. Nyine hari abagore usanga bavuga kugira ngo umugabo wanjye ngo nakajya asaba imbabazi ngo kube ugasanga bakajya muri mpangara ngo uhangare ubayeho uwarasaze ubayeho uhangayitse ngo umugabo nagajya gusaba imbabazi. Icyo kintu cyo kutagusaba imbabazi kigatuma ugubwa nabi mu rugo. Na hantu uzasanga umugabo anategetswe kugusaba imbabazi. Cyakora nasanga ngo na mwuka wera, kandi hariho nugira mwuka wera pe ntabe yagusaba imbabazi, kandi umwuka amuriho ntabe yagusaba imbabazi, ahubwo imbabazi ze zikaba muri bya bikorwa. Ahubwo icyo numva abagabo basaba imbabazi mu buryo bw'ibikorwa, ni mu bikorwa cyane cyane ko ni byinshi ku bagabo biba mu bikorwa cyane kuruta ku magambo, kuko amagambo asa y'abagabo n'ubundi na bya bindi bya sheri ishushu bishirana n'agahararo. Iyo yamaze kukugeza mu rugo yumva afite inshingano zo gukomeza kukubeshaho mu bundi buzima. Bya n'ibyashira ahubwo byagombye kwimukira kuri wowe, washobora ukayimwita mu buryo bwo kubyinirira. Hanyuma reka iminota irimo iragenda ntabwo iri buduhire. Undi munota umwe wenda hari akabazo, hari icyo bashaka kongeraho, hari akabazo nashango dusozanye nako nimba wabanza ugasobanura wenda mbere yo kukabaza. Reka kandi kantu gatoya ni ukuvuga ngo niba abantu bafite amakimbirane mu rugo, ko murabizi ko ibi bintu birakaze, amakimbirane mu ngo bimeze nabi, barimo kwicana. Reka nibwirira abagore kuko umugabo we ntago uzabona aza kugucira bugufi. Uyu mugabo ntiwanamubwira uri umugore ngo umwemeze. Ni ukuvuga ngo rero ku bagore badukurikiranye, ndahari nanjye ndamusenye uyu mugabo cyane. Ku bagore badukurikiranye, niba uzi neza ko ukunda kugirana amakimbirane n'umugabo wawe, mu gihe ubonye muri kugirana amakimbirane uvuga nawe akavuga nawe ukavuga, teri ya mbere uvugire muri kwa kuvuga kwanyu, uce bugufi wigerekeho n'amakosa utakoze. Umubwira uti nyamara burya ndi mu bindi n'umunyabyaha rwose nakoze ikosa nahemutse mbabarira, uce bugufi. Uyu mugabo nazaba ari umugome kashuro igihumbi azakubabarira, ibintu binarangirira aho ngaho. Ariko barahangana, umwe agahangana n'undi agahangana, iminsi 3 gashira, icyumweru kigashira, umwaka washira bakicana. Kandi akenshi mu by'ukuri ntabwo umugabo mu kuremwa kwe ajya akunda kwegereza umutima cyane amakimbirane yagiranye n'umugore, ubundi ahita bisigaho ngaho cyane. Niyo agarutse agaruka ari mushya. Rero we mugore yitangiye kumwakirira muri ya makimbirane mwagiranye mu gitondo agenda, uba wamaze kukica. Chantal ati wowe utegera umugabo ku ikosa yakoze, uba wamaze kwisenyera, uba wamaze kukica cyane. Noneho hari akabazo ka nyuma nshaka nanjye wenda ndibukwibariza utwanjye, cyangwa se ndibugufashe kunenga abagabo, kuko ukomye urusyo burya ngo akoma n'ingasire, ariko se buri ingasire ninde, urusyo ninde mu bashakanye?
uyu mwene data arabajije ngo ibyo ari byo byose ibibazo uko mubyumva ninge wabitondetse ariko narabikuye muri comment z'abantu nabibajije mbitondetse mu buryo bikurikiranye babitanze mu buryo butandukanye akabazo kanyuma mu bibazaga ko nagize akanyuma ngiye karavuga ngo hakorwa iki ngo habeho kunyurwa kw'abagore. Yego. Ese niki wagira inama ubwo ngira ngo dusa naho tugiye kugira inama abagabo. Yego. Wowe uri umugore. Sibyo? Uravuga mu izina ry'abagore batanyurwa. Yego. Sibyo? Noneho hakorwa iki kugira ngo aba bagore barekrama cyangwa se mu manza byitwa yuko badevorushije kubera ko batanyurwa nabo bashakanye. Hakorwa iki ngo banyurwe? Ikintu n'amasengesho menshi. Yego. Ese nukwidoroga abagabo bajye gushaka za drogue bajye bidoroga cya numva ngo hari drogue sinzizi nta n'umugabo ndaganira nawe wazikoresheje. Yego. Cyo kora hari umwe wigize kumbwira ko ngo hari agatera imbaraga bafata n'imbaraga sembuye simbizi ntabwo nakunze kumukurikirana we nazamubaza numve ako gatera imbaraga ko yashaka kumbwira. Hakorwa iki ngo aba bagore batanyurwa banyurwe ariko umuryango ukomeze ubeho aba bana be gusigara ari imfubyi be kubera ababyeyi bariho kuko ubu tugiye gushaka igisubizo urumva ko dusa naho twageze ku musozo w'ikiganiro. Hakorwa iki ngo uyu mwuka mubi uturuka kuzimu wa shetani ibyo ninjye byongeyeho wateye mu bagore kuko iyo mvuga umugore umbabarire ubu nsa naho ndakaye umugore muvuga mu buryo hafi bune. Sibyo? Yego. Ariko umwana avugwa mu buryo bumwe. Yego. Cyangwa umugabo akavugwa mu buryo wenda byo bwaba bubiri. Yego. Ariko umugore akenshi ubona agaruka mu buryo bune. Yego. Ni umugore wanjye. Yego. Ni mama. Yego. Ni muramu wanjye. Yego. Sibyo? Yego. Ni masenge. Yego. Ni mama wacu ahubwo bwageze no mu buryo hafi butazi. Yego. Urumva kuko definition y'umugore kuri ngewe irya mbere we nashobora kuvuga ngo ni mama. Nshobora kuvuga reka mpere kwa nyogokuru ni nyogokuru wanjye. Yego. Ni mama wanjye. Yego. Ni umugore wanjye. Ni mushiki wanjye. Ni mama wacu. Sibyo? Ni muramu wanjye. Yego. Kuko ni umugore w'umukuru wanjye. Yego. Urumva uyu muntu ibyo byose ni bimugaragariza yuko 99% umuryango wubakiye kuri we. Ikosa rito yakora niko gusenya umuryango. Sibyo? Turimo turashaka ngo uyu munsi arimo arasenya urugo avuga ngo ntaganyurwa mu rugo rwe. Yego. Ariko nyirasenge arahari. Ntazi nimba yaranyuzwe kandi yarubatse urwo rugo. Sibyo? Nyina wabo arahari. Ntazi nimba yaranyuzwe kandi yarubatse urwo rugo. Yewe na nyina na nyirakuru. Sibyo? Yego. Twakora iki hakorwa iki kugira ngo iki kibazo cyo kutanyurwa kw'abagore gutuma basenya imiryango kuko umugore ni usenya umuryango. Yego. Ntabwo ari umugabo usenya umuryango. Yego. Abapagani cyangwa se abatazi Imana ariko nta batazi Imana abadakijijwe tubivuge gutyo bajya bavuga ngo umugabo ngo ni nk'imfizi ntikumirwa. Yego. Sibyo? Hari n'abajyaga biyita amazina nyine bamwe bazi gusamana cyane ngo ni imfizi ya komine. Yego. Ibyo bintu hari n'uwonzi ntavugaho nonaha. Sibyo ntavugaho ariko intambara ikirangira kubera ko hariho abapfakazi benshi n'iki yazengurukwaga ahantu afasha abagore nyine badafite abagabo. Hari abapfakaye bakiri batoya abari bafite ipfunwe ryo kuba bakwegera undi mugabo bazi yuko uwo wamwiciye ari umugabo mugenzi we. Yego. Dusubire kuri aka kantu akabazo uyu muntu yambajije neza aramfasha nubwo nadutondetse gutya hakorwa iki kugira ngo iki kintu gituma abagore basenya imiryango. Yego. Gikemurwe hakorwa iki kugira ngo umugore anyurwe? Ikintu cya mbere nabanze uyu mugore usenyera urugo njye nababwiye ko akenshi aba nasambana. Yego. Kuko umugore utabasha kunyurwa n'ibyo abona mu rugo aba afite nyine bimunyura. Ntabwo rero ushobora kubaka urugo unasambana ngo urugo ruzagira amahoro. Cyambere kiyo wasambanye uri umugore wawinjije abadayimoni mu rugo. Abazimu babinjiye. Wawinjije abazimu ku buryo badashaka kuzaguha amahoro mu buzima bwawe. Gukoresha ijambo abazimu abantu bagaseka. Abadayimoni babinjiye. Amashitana baba binjiye mu rugo kubera ko
impande izo arizo zose uzahashaka uhasange abadayimoni winjije wowe ubwawe, kugira ngo azajye kongera kubaka urugo bizasaba ko abanza no gusohora n'aba badayimoni. Nuko ubanza kubasohora akabanza reba imbaraga ari busohoza abadayimoni niza ari bugaruza umugabo we muri gahunda no kongera kubaka ibyo yashenye. Ahangaha ikintu cya mbere mwabagore niba hari ikintu umugabo akoze mu buriri ukabona arakurongoye ntunanyuzwe, yego nta nubwo ari na byiza ngo unabimwereke unabivuge, ahubwo wakora iki? Shaka wowe koresha ubwenge, kuko abagore hari uburyo Imana yabahaye ubwenge. Niba umugore ashobora gusasa agateka akoza n'umwana byose akabikorera rimwe, bivuze ngo afite n'ubushobozi bwo kuba yasubiza ibintu ku murongo. Ganira n'umugabo wawe, ufata umwanya utinyuke uganire, umuganirize. Nufata umwanya wawe kandi ntago kumuganiza ari ukufata ngo uhite uvuga ibyo wiboneye n'ibyo wishakiye. Yego. Mufate muri nubwo mu buriri hari bitagenze neza, tuza ntunamwereke ko akoze nabi. Yego. Kuko iyo umugabo arongoye umugore we agahita murakara akamwereka yuko akoze nabi, bikaba kabiri bikaba gatatu, icyumweru kigashira, tayari mu mutwe w'umugabo uburi kumwangiza. Ahubwo kugira ngo umwangize gutyo umugabo umere nkaho none wari wowe uri kumwiyicira, fata akanya kawe uvuge ngo umugabo wanjye niba tumaranye iminsi yishima ryari, yego ese ataha gute, ese ni ryari azameze neza, uhengere cyagiye azaza ameze neza, ni ryari abikora bikagenda neza, uhengere muri kagahe muri guseka yishimye mumeze neza, mwicara umubwire uti sheri, niba wenda ari n'abatitana sheri simbizi ko giye niryo zina riba mu rugo, nuko umuganirize mubwire utariko aha twabigenza gutya na gutya, vuga utagaragaza amakosa akora, bigenda gutya byagenze gutya. Yego, mwibutse uburyo mwabikoze neza, wigaragaza amakosa ahora gukorera muri kiriya gikorwa, umweretse intege nke ze. Yego, kumbi nibwo uzimushyizemo, mwereke muri cya gihe uburyo byagenze, umwibutse umubwire uti nyamara akarakara twogiye tukagakora byagenda neza, umugarurire maho nimugera mu gikorwa nawe ushaka ikintu cyaguha umunezero n'icyaha umunezero umugabo wawe. Ibyo bintu bizagenda neza nubwo uzaba warasohotse waragiye gusambana, Imana izakugarura. Kandi ikindi, niba usohotse ukagenda ukajya gusambana hanze, saba Imana igukureyo, iguhe kubaka urugo rwawe, kuko ntabwo waje ujya gusamba. Umugore usambana rwose ni ukuri ntabwo yakubaka urugo ngo rube ruzima. Wenda reka twe kubatunga urutoki cyane tugaragaza ku gusambana, kuko nakubwiye ko uretse kuba nigisha inyigisho z'abashakanye cyangwa se z'imiryango, ndi n'umupasiteri, nakira abantu benshi. Hari abantu batugirira icyizere akaza akakuranguriza akakubwira byose, sibyo? Hariho abagore barimo gusenya ingo gutyo atari uko bagiye gusambana, ahubwo urugero rumwe ni ukuvuga ngo twashakanye twese tutabizi, cyangwa se umugabo abizi umugore atarabizi. Noneho muri cya gihe cya mbere, kuko umugore atazi ibyo ari byo byose bikamunyura. None uko umugore agenda akura mu myaka n'uburambe mu mibonano y'abashakanye n'ibiganiro aganira n'abandi, hakagira ibyo yumva bitangira kugenda bisa naho bitamunyuze, hakazamo rya jambo kutanyurwa, sibyo? Tuvuge hariho umuryango umwe wabayeho bagera mu myaka 3, sibyo? Batarakora igikorwa ngo umugore agere ku byishimo bya nyuma, atabizi nyine azi ko ariko bikorwa. Ariko kubera kuganira n'abandi cyangwa se kuba wenda uyu mubiri we watangiye kurekuka kwakira, kuko uko umubiri ubyara hari igihinduka, uko umuntu akora imibonano hari igihinduka ku mubiri kuruta uko yarari akiri umukobwa. Akavuga ati n'ibyo nabyo hari igihe bijya bizana impinduka ku muntu. Umugore ukuze ashobora gukenera imibonano cyane kurusha umugore ukiri mutoya, cyangwa se kuyihaga kuruta ukiri mutoya. Reka twe kubibonera mu ndorerwamo imwe y'uko yagiye gusambana, dushyire no muri iyi ndorerwamo yindi, kuko icyo cyo nakigishijweho inama nyine, sibyo? Ko ntuzabuza umugore kuganira na bagenzi be, kandi nibaganira ntibazabura kuganira ku bibababaje, kuko twumve yuko baremetse mu buryo bwo kuvuga, sibyo? Arabwira mugenzi we cyangwa se mugenzi we avuga ati nge iyo turi muri iki gikorwa
bigenda gutya cyane cyane ku ijambo ryitwa ngo Mukagatare ngo kugira ububobere bwinshi butanga gahunda y'umugende cyangwa se yego cyangwa se mu kinyarwanda bavuga amavangingo sibyo ku myaka 3 nibwo bashoboye kugera kuri icyo gikorwa cyo kugira amavangingo yego sibyo ariko kuko umugabo yari abizi yahoraga bibwira umugore umugore wenda ubwo yari atarajya mu bandi magore ngo abagishe inama aracyari umugore muto aracyahisha ubwambure bwe hari n'ujya kuryama akabanza akihisha cyangwa akazimya itara ariko mu gihe yamaze kubimenyera noneho akeneye koko yamavangingo nawe ayabona kuko buriya imibonano irimo amavangingo igira itandukaniro n'iyo itarimo amavangingo ako nako bakamenye nuko ye uko niko kuri hari itandukaniro kubera ko turimo turabafasha imibonano irimo amavangingo n'abantu batajya babyitaho cyangwa bakumva nta kintu amaze hari icyamaze kinini kubera yuko bituma umugore yirekura akagira na bya byishimo bya nyuma kubera iki kubera ko nayo yabonetse kuko imibonano irimo amavangingo ituma umugore nyine yumva ibyishimo bindi yego ni ukuvuga ngo abagabo batagera kuri iyo ngingo yuko icyo gikorwa cy'amavangingo kigerwaho bisubireho oya bisubireho tuzabaganiraho none se ubwo ntibishobora guturuka ku mugore ubwo aho nteye amatsiko akabazanira baze kambe nkihoreye iki kiganiro tuzakora ikiganiro cyabyo cyaba bagabo kimbwirwa ruhame se abagabo kugira ngo iyi ngingo igerweho tubabwire ukuntu byanava uruhare rw'umugore n'uruhare rw'umugabo mu migendekere myiza y'imibonano dusubire rero kuri iyi ngingo ni nayo dusoreza ivuga ngo ese hakorwa iki umugabo yakora iki kugira ngo umugore agere ku byishimo bye bya nyuma cyangwa se nayo mavangingo aboneke n'iki ese umugore we uruhare rwe rwaba ari uruhe mu kugira ngo icyo gikorwa kigende neza kigerweho noneho tubungabunga ingo ze gusenyuka akandi kantu ni uvanga ikintu cya mbere nibongererega bagirana urukundo iyi mibonano itarimo n'urukundo nta kintu bimaze iyi mibonano urukundo ruba ruhari nyine uri kumva harimo abatarugira ukumva niba byakorwa nabi bigakorwa nabi umwaka ugashira nta rukundo ruba rurimo ku bantu rero barufite mwige gutegurana wa mugabo we nujya kujya mu iki gikorwa nubwo uyu mugore atanyurwa iga kumutegura wige kumutegura wige kumubwira neza wige gukora utuntu dushyashya mu rugo niba ari impano utana niba ari ibindi bintu umubwira niba ari akuri bumuhaye reka akamuzana muri mudu ibyo bintu wige kubikora wige gutegura umugore ke kujya kurongora umere nkaho uri guhirika umufuka w'amakara nkaho ufashe igifuka cy'amakara urahiritse upfuye kujyaho ukoze ibyo wiboneye tegura umugore wawe neza umushyire muri mudu umugore ntabwo wamutegura ngo areke kujya muri mudu neza kuko hari benshi tugiye tuzi bafite icyo kibazo ntago azi gutegurwa icyo ari cyo ntazi iki ayo mavangingo noneho ugasanga umugabo maratunga umugore kutagira amavangingo kandi nawe ubwe ntacyo akora ngo aya mavangingo agire gute yirekure nubwo hariho abagore uruhare rw'umugore ego haraho niho wari ugiye kugera ngire hariho abagore nyine bafite imiterere yabo bitanasaba yuko ujya kwirirwa wingingiriza wabyumvise ariko nanone aba hafi ubwo ngubwo nicyo ushatse kuvuga yego ariko nanone ntabwo bamwe bita ba Mukagatare se ubwo uyu mugabo ntumutunze urutoki wenda yifitiye Mukagatare we mu rugo reka nkubwire niba ubikoze ugasanga uyu mugore ni Mukagatare muhindura indyo ashaka indyo azajya arya afata imbuto yego nibimunanira atugane tumugire inama tumubwire ngo wabigenza uku kandi bizabafasha nayo mpamvu tubaha kontakte zacu none se umugore ashobora kwimenya kwisobanukirwa ko we urura rugero rwa rutanze yuko hari igihe abateye ku buryo bworoheye umugabo ku buryo kugera ku gikorwa ari vuba ayo mavangingo ari vuba noneho ashobora kubyimenyaho ibyo bintu undi akimenyaho ko
amavangingo ye nawe abakure cyangwa se atanayafite? Barimenya barimenya akaba bizi neza yuko ateye gutyo nyine amavangingo yaba aba hafi. Noneho uyu mugore ugira amavangingo yewe aba hafi iyo yagiranye n'umugabo ikibazo, iyo bagiranye ibibazo mu rugo, kwa kundi nyine ngo umugore ngo iyo yarakaye ngo namavangingo agira ntantu biba binahuriye, aho bihuriye. Niba wemeye guhindukirira umugabo umuntu afitanye akabazo y'amavangingo araza. Kandi abenshi bavuga yuko ngo amavangingo ngaza garuko ngo umugore ameze neza gusa biterwa n'imiterere y'umugore. Yego rero bajye kuri uriya wundi rero we noneho batazira ya mazina ngo ni Mukagatare. Yego n'ibindi nk'ibyo. Hariho n'igihe haba Mukagatare bitewe n'umugabo. Tuzongera tubigaruke tuzafatira ikiganiro cyabyo kugira ngo nanone abantu bige basobanukirwe. Ariko nimba ubonye iki kibazo kimeze gutyo, hindura indyo ushake mu bintu biri bugufashe, mu bintu urya uvangamo ibiri bugufashe cyane. Hari abajyanama mu mirire. Yego natwe turahari, ariko natwe turahari tuzajya tubigaruka n'iyo mirire. Yego Chantal arahari aravuga ati ndahari yewe mwene data muvandimwe wanjye, wa mugore we ubona birimo bicanga, wahindura indyo mu gihe ubona ikibazo urimo kukibonaho. Aho kugira ngo ukomeze utotira umugabo wawe, hindura indyo cyangwa tugane tugufashe, haba kuri iyo ndyo, haba mu biganiro, haba kuko nabyo ubwabyo kutagira uganirira birica. Yego ku bantu bagira intimba cyangwa se ku bintu bya psychology kuntu twebwe bagiye bafata amahugurwa yo kukathoringa kugira abantu inama. Tuvuga yuko no kuvuga rimwe na rimwe bifasha. Hari n'umuhanga wavuze ngo impamvu abagore barama nuko bavuga cyane, impamvu abagabo bapfa vuba kubika bigahera mu mutima bikaguheramo. Inshuti rero bakunzi b'umuco n'umuryango byo shingiro ryo kumenya Imana, aricyo kiganiro turimo, ntago twigiye tujya kure yacyo. Ijambo ry'Imana ribivuga neza, riratubwira ngo ntitukimane. Yego nibyo se? Oya ariko ni nako kuri ngo ntitukimane cyane rwose. Waba wandakaje ukankenera cyane cyane 100% nta muri musimbura cyatsinda. Ijambo ry'Imana no urumva ryo rero nabishimangira ngo ntimukimane. Yego nta muri musimbura kubaka urugo pe ndabavuze ukuri. Hari ijambo bakoreshaga mu buryo butari bwerekaniye kurivuga kuko ntacyo nigishamwe abantu, ariko ikiganiro cyacu kigamije kubaka, kugira umuryango mwiza cyangwa umuryango utekanye. Yego bakunzi rero bacano Umuco Family Gospel TV, muradukurikiye muratwumva tukwijemwe indani kugira ngo dufashe abantu. Ibyo tuvuga ni biriho, ni realite ibiriho, ntabwo ari mu bitekerezo gusa. Turimo turavuga ku biriho, kubo twakira. Reka nacishemo n'iri jambo mvuge ngo turimo turategura centre dushobora gukoreramo iyi mirimo, atari ukutubona kuri social media, atari ukumbona kuri telefone gusa, ahubwo hari centre James adahari, Chantal ahari, Chantal adahari, Rutayisire Antoine bigisha ku miryango ahari, Pastor Hortense arahari mbona yigisha. Nagendaga mfata abantu, hari n'uwo bita Desire koresha Kirundi arahari, abarimu urumva baba bahari basimburana, ku buryo hari centre ukavuze ngo kuwa mbere hazaba hari umwigisha wenda Antoine Rutayisire, kuwa kabiri hazaba hari Mama Chantal, wenda kuwa gatandatu Papa James hazaba hari. Iyo centre turimo turayikora, izakorera mu gihugu cyose. Ni projet nini, nubwo mbivuga hano ukumva ari nk'ibintu byoroheje, wenda ni projet nini kandi nayo irimo gushakirwa inkunga n'uburyo bw'uko yakorwamo. Wenda mbiguhe n'icyifuzo mu kubisengera. Izaba irimo ibice bitatu nabyo by'ingenzi kandi bikomeye, ariko igice cyo kwibandaho cyane ni iki cyo kubaka umuryango. Kubaka umuryango uhamye kandi utekanye. Harimo ibi byo kubigisha mu bikorwa mbonezamubano, ari wo w'imibonano, kubahana, guhana agaciro, kubabarirana n'ibindi byinshi bitandukanye. Nkaba rero nsaba kubadukurikiye mushonje muhishiwe,
ntago bigarukira ku biganiro gusa byo kuri televiziyo nk'uku nguku, ahubwo niyo santere nayo dukomeze tuyisengere ku buryo tuzajya dufasha n'amakupure, gutumira kupure tukayiganiriza iri hamwe, atari umwe ukwe n'undi ukwe, abana bajya kubana, urubyiruko, abasore n'inkumi. Hari ibiganiro byo mu matsinda, ashobora kuza akabonana na mama Chantal gusa, ejo Eric akabonana na papa James, noneho hakazabaho ko mama Chantal ahuza Eric na Jeannette akabaganiriza, papa James ejo agahuza Eric na Jeannette akabaganiriza bari kumwe, ku buryo igihe muri kumwe bisanzura bakirekura bakakubwira, igihe nanjye turi kumwe bashobora kwisanzura bakambwira. Ibi bintu rero bibafasha ko bafasha amasomo, bafata amasomo bakuye kwa mama Chantal, kwa papa James, bakayahuza nabo bakishakiramo yabo. Ntabwo ari ngombwa ko bubakira ku byacu, twebwe n'inama tubaha, sibyo, bagakoperamo ibyabagirira umumaro. Rero reka mbabwire ngo ikigo cy'umuco n'umuryango ni ikigo kinini, nimwumva ngo ikiganiro n'umuco n'umuryango byo shingiro ryo kumenya Imana, cyubakiye ku mahame remezo y'Imana, ku muco w'Imana n'umuco usanzwe wa Kinyarwanda. Niyo mpamvu cyitwa Family Strengthening Center, cyangwa se ikigo cyo gukomeza imiryango, santere yo gukomeza imiryango. Mushonje mushewe rero mukomeze mudusengere, turimo turashaka abafatanyabikorwa, abaterankunga ba mbere ni leta, kuko harimo gahunda yo gukoranaho na za ministeri zimwe, nka ministeri y'uburinganire n'umuryango, nka ministeri ifite umuco mu nshingano n'urubyiruko, ifite siporo n'umuco, urubyiruko rukwabyo, hari ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda, kuko iyi mibonano ikorwa nabi irangirira ku rupfu cyane, abantu bakamburana ubuzima, kandi aba bantu bamburana ubuzima bararambagijanyije, barakundana, yewe bamwe babanje no guhana mbere y'uko bagera mu gikorwa, hari n'abimanye barinda bagera mu gikorwa, urumva. Ariko ibi bintu rwa rukundo rwabakuruye uwari umwe bakaba babiri, rurangiye n'ubundi rubishe uwari umwe asigara ari umwe, cyangwa se umwe agapfa undi akarangira amagerageza. So kugira ngo tubafashe rero mudusengere, ariko mukore n'umuvugizi hirya no hino, kuko ni ikigo kizatangira Kayonza ku rusengero, kuko kiri munsi y'itorero n'ubundi, Hand of Church nimwe kizakorera mu matorero, ariko gifasha abanyarwanda nyirizina, kuko no mu matorero n'abanyarwanda. So uretse kudusengera no kugikorera ubuvugizi, turahari. Igikorwa cy'ibanze cyararangiye, inyigo y'umushinga yarakozwe ranonosorwa, iby'ibanze byarakozwe, kuko ayo mahugurwa n'ubundi isanzwe nyatanga nyakora ku rusengero, na mbere yo ku rusengero rufungwa ariko twayakoraga, twatumiraga abigisha kuri urwo rwego, abanyamerika, abanyakenya, batanzania n'iki, n'abanyarwanda bacu tukabyigisha. So turimo turabikora rero, bivuze ngo mama Chantal ntago muzajya mukurikira kuri YouTube gusa, nutivumbura ngo bivemo. Oya nta gahunda mfite, kuko ubu hari abakubona bakavuga bati uwo mugore se ko tubona ari mutoya, yigisha gute abakuru? Kuko ingo uyu munsi zirimo gusenyuka ku bagore bato n'abagore bakuru. Ngira ngo niyo mpamvu nakoresha soroga ivuga ngo yemwe bakore, ni ijambo ry'Imana, ntabwo ari njye, ni ijambo ry'Imana nashingiyeho, ngo namwe bagore bakuru nimwigishe abagore bato ibyo kubaka ingo zabo. Ntabwo ari iby'ubucuruzi, ntabwo ari ibyo kubyara vuba cyangwa utinze, kwigisha abagore bato ibyo kubaka ingo zabo. Reka rero tugere ku musozo w'ikiganiro. Mama Chantal, nayo nagusabye yuko uri bunyemere tugakora ikindi kiganiro cyihariye ku buryo nge nakubaza uko nshaka, ntashingiye ku bitekerezo by'abatwandikiye. Nimba utwemereye, turi busabe kameramani wacu tunganye ibikoresho, twongeye dukora ikindi kiganiro. Erega mba nkubonye gutya, mba ngomba kukubyaza umusaruro, nta n'ingitangaza kirimo rwose. Abadukurikiye ngira ngo mukore no kuri comment no ku mashusho yacu, nimba n'ubunini ngira ngo n'ubunini nabwo burakonta. Urabona ko twese twarirekuye, twarabyibushye. Ni ugushimira umugabo wawe nawe nimba azankurikira ko agufashe neza, nanashimira nanjye umugore wanjye, ariko nanjye ntabwo mfashe nabi, ngira ngo biragaragara.
oya biragaragara cyane. Kera abanyarwanda bajyaga bavuga ngo urugo rwiza urumenyera ku mugore. Cyane rwose. Uyu mugore asa neza burya ngo hariya biba bimeze neza. Ibintu biba bimeze neza. No kuri za gahunda byose. Cyane. Reka tutavaho tuvuga ibitari ngombwa. Murakoze abari badukurikiye ikiganiro cyacu nakagaruka umuco n'umuryango byo shingiro ryo kumenya Imana. Umwigisha cyangwa se inshuti yanyu Papa James, Pastor James ndacyahari, Chantal arahari n'abandi batumirwa barahari. Nahoze mvugana na Nkuba nawe ko akumbuye kongera kubaganiriza, hari byinshi afite. Hari abatumirwa ariko turimo dutegura bagomba kuza kubaganirira bishingiye ku nyigisho. Ijambo ry'Imana ntago twaritaye, rirahari kibwiriza abapasiteri bo kuza kubwiriza, cyane cyane ibibwiriza birebana n'imiryango tuzabakira benshi. Rero aho muherereye hose turabasaba kugira ngo mukomeze mukore subscribe bizamuke. Ibi bintu biduha imbaraga yuko bigera ku rwego na ba 4-5 batashoboraga kubyumva bashobora no kubishyigikira baboneke. Ariko nimutange n'inkunga. Regis mikoro ntabwo nta ruganda rwazo tugira no mu Rwanda nta ruhari uretse no kwa James. No mu Rwanda nta ruhari. Ni ukuvuga ngo byose tubituma hanze biragurwa. Kamera turi imbere ni amafaranga. Abadukurikira nimba hari icyo bigufasha cyangwa se wowe ukumva yuko bimeze neza nta kibazo hari ubundi bifasha, hari icyo wakora nkawe mu mutima nama wawe. Hari ugusenga, hari ukudusengera, hari ukudukodeshereza kamera. Ukavuga uti kamera nimukora ikiganiro mujye mumbwira. Hari ukutumenyera amatike, ntabwo izi kamera tuba tuzifite mu rugo, iyo itagusanze mu rugo wisanga hiri. Hari n'abazi gukorera umugisha niyo kamera akaba akayigura. Nibyo ndababwira nti hari intoya, hari 1.5 ya miliyoni 1.5, hari yazingahe, nta kibazo. So rero mureke dufatanye twese tube global, tube ikintu kimwe mu gufasha umuryango w'Imana kubaho, umuryango nyarwanda kubaho, umuryango ikiremwa muntu ko cyabaho gituje kandi gitekanye, ingo zikagenda neza, abana bacu bakishima. Dukeneye abayobozi beza, ariko abayobozi beza bazavuka kuri badamu uyu munsi turimo kwita babi. So rero urumva hatagize igikorwa ejo bazitwa abayobozi babi. Hakabaho uburyo bw'abayobozi babi. Kuko ngira ngo Gitwaza nigeze kumva avuga ati nushaka kumenya umugore ufite imiterere ye cyangwa se warunaka bireba umwana we. Sibyo? Kuko uyu mugore uretse amashereka no kwiga, wibuke ngo niwe mwarimu w'umwana we kurusha ngewe papa. Kuko niwe mwigisha kuvuga, umubera umwarimu kugera umuherekeje ukamugeza no mu rugo rwe no kuri ya ntebe y'ubuyobozi. Rero nitudafasha aba badamu kugira ngo baba abagore beza, twe kwiringira kugira abayobozi beza ejo hazaza. Niyo mpamvu nsaba mu mutima ushaka, mu mutima ukunze, dushyigikire ikiganiro, tera inkunga ikiganiro. Urumva nimba ari konte yidusabe nomero zo tuba twazitanze, mobile money zirakora. Ariko unaniye iyo kamera ukayiduhereza nta kibazo. Utwishyuriye iyo cameraman akaduha ibiganiro tugakora ibiganiro twisanzuye tudatanguranwa n'iminota, nta kibazo. Kuki ikiganiro gitinda kuboneka nibyo byose biba birimo. Reka dusabe rero inshuti zacu, inshuti z'umuryango, inshuti z'umuco n'umuryango byo shingiro ryo kumenya Imana, inshuti ziyicano umuco Family Gospel TV, inshuti za Chantal n'abandi bose, ko twahuriza hamwe tugahuza imbaraga n'urukundo tukubaka umuryango nyarwanda. Dore nicyo kiba cyatuzanye imbere y'izi kamera. Wasezera abantu rero ubabwira irihe jambo rya nyuma? Ijambo rya nyuma rero nukongera mukisubiramo, mukongera mukagira urukundo bundi bushasha, mbese mukubaka urugo ruzima, pano urugo ruhanganye. Urugo rutubakiye ku rukundo ntabwo ruramba rwose. Umugore washize mu rukundo, umugabo washize mu rukundo, nta kindi kiba gisigaye. Nubone ngo y'abantu bamaze guhararukana ngo batangira divorce yo bita silence. Iyo ngiyo bayireke. Reka dusabe n'abari bageze aho ngaho, nyamuna nimugarukiraho, Imana ibashyigikire. Nanjye rero reka nsoze mbashimira, mvuga ngo mukore subscribe, mukore share na comment, ndetse tera inkunga aho bishoboka hose mu mutima ukunze. Imana ibahereza umugisha. Shalom.